Welcome to the Emirates Stadium. Hi everybody. Today we're here. Uruje bayi bararyari igihe umuntu yakoze kuri bar ariko wabonaga ko ari muri ari yarasezeze gukora kuri bar n'ese Ozil w'ikipe yose ndabasuje bakunzi ba Arsenal aho muherere hose ku isi yose ndetse nano mu Rwanda nk'uko mwe mubitegereje benshi iyi ni RAFTV cyangwa se Rwanda Arsenal Fan TV je muri kumva ndi Patrick Hubs nawe ndi kumwe na mugenzi wanje Chantier Lade tudabatindiye rero tujye kuganira ku makuru ya Arsenal hano mu Rwanda nk'abafana bayo abenshi bari mu Rwanda turabizi mukunda Arsenal abari hanze y'u Rwanda bakunda Arsenal bumva ikinyarwanda kano kanya mukamugiye kwa nanjye hamwe na mugenzi wanje tuganira ese janti kango wasi kibazo cy'ambere ese Arsenal ni ikipe ubona yitwaye te ku isoko no sama yitwaye te mu kugura abakinnyi no kugurisha wabonye nicyo wabwira abafana se uwo bwawe byarakunejeje wabonye n'iki cyabuze kuko yitwaye ndabikunze narabikunze cyane bitewe n'uko yazanye umukinnyi twari dukeneye muri secteur defensive na secteur offensive mu mediateur wakina box to box ariko hari ikintu kimwe twabuze iyo bazana usema wari yari kudukinira nk'umu playmaker kuko urabona Ozil ntawuhari Sebaros ntago nzi ko azabikina biriya byose se zikarangira ni gutyo nabonye isoko kuko ryagenze muri rusange none se Erade nimo ndakubaza ikibazo ni iki ubona ku bakinnyi Arsenal yagurishije abo yatanze abagendeye ubuntu abo yagurishije ba Toleira yatije ese ubona barabagiye bari bakwiye kugenda kuko twabivuze kare abagiye ku giti cyanjye mbona ntacyo bari kongera kuri squad yari hari urebye muri en general nayo ziri yarasigaye yego wenda nuko ari ibibazo biri hanze y'ikibuga ariko urebye mbona ruko urebye nk'imikino nka Torera warugarutseho yakinnye ni mike cyane kandi nabwo yaje asimbura bivugwa ko imbaraga mu kibuga zari nkeya rimwe na rimwe nta n'umutoza akabona nyine ntamugira icyo kizere kandi ntabwo agirira icyizere cy'umuntu ubona ko adashoboye so bivuze ko umutoza yasigaranye abantu akeneye ese ni iki wambwira no ku mikino itandatu imaze gutambuka muri Premier League ukuntu Arsenal yitwaye itsinze imikino itatu itsinzwe indi itatu ese tuvugiye muri rusange ubona intsinzwe Arsenal yagize ya Liverpool Man City niye na Leicester City ni iki wavuga kuri iyo ntsinzwe byatewe n'iki byatsinzwe n'amakipe makuru kandi ubona ko Premier League kano kanya n'amakipe makuru ubona ko ayo maratsindika amakipe makuru ayo maratsindika abantu bose mukujya na Premier League murabizi nta kipe igaragaza nk'aho ari inkuru cyane City iragenda igahorana n'ikipe ntoya bikanganya igahorana n'ikipe ntoya bakayitsinda bakanayitsinda City yatsinda igatsinda igoranye ese kuki Arsenal nk'ikipe yiyubatse neza nk'uko wabivuze umukinnyi nka Thomas Partey ukina hagati izana Gabriel ukina inyuma izana William imbere wovuga ko kuyibatse ubona ko byari bikwira usibye wenda wowe nk'umukinnyi uvuga ubaramo mu playmaker ariko uko biri kose Arsenal ifite abakinnyi yazanye kandi wishimiye so nari mo ndakubaza rero n'ikipe wishimiye ukuntu mwiyubatse ni iki cyabuze kibuze kugira ngo umutsindwe izo match eshatu zose byose ubundi biterwa n'umutoza aba yapanze ikipe twe nk'abafana ndumva ntacyo twamuvebaho uretse kuri match iheruka twatsinzwe na Man City ho wabonye ho yakinishije aba mediateur niba ariko nabyita ntabwo akinishije abataka ntabwo akwatakisha Willian kuri point ntabwo mwataka do point aho kugira ngo ashyire Willian washyira Aubameyang nubwo nawe yari yagiye kwihisha mu mirongo ahantu utamenya bitewe n'uko yakininye akabura muri match yego so mu yindi mikino nk'uko wabimbwiye kuri Liverpool na Fulham oya ndashaka twe tubanze ku ntsinzwe kuzo Arsenal yatsinze yana yengo waruvuze kuri Man City
uvuga kuntu umutoza ari wabigizemo uruhare bitewe na line up yari yatangije muri game none nari ngubashije kuri Liverpool kuri Liverpool yego ese nayo icyo yabuze ni mentality of winning yeah iriya match nko bafana njye nkuko nayirebye nabonaga twari twifite nubwo twakirinye dusa how to defend icyo navugaga gato Liverpool ntagari kipe wari wese yakwisukira ngo aragenda afungure afungure yego ifite abataka bakomeye ifite mediane kazi nubwo wenda haburaga ako nayo nayo warayirase cyane cyane nk'arakazete akazitaramahirwe abiri yabushije kuri ya match wabonaga ko yakabera vimi bitego niki cyari cyabuze kura mukino kuri akazete habaye iki kibazo nicyo navugaga lack of mentality yego ya winning yes hakuntu jewe nkuko tuza bataka benshi hari ndakeka nkira nkazera kwa zioba rakazete yabonye yazi yabarira ari Aubameyang yego ndakeka ntago hari kuburamo nimwe muri ibyire wenda biterwa na chance umuntu yagize ariko ntago hari kuburamo nimwe yeah umwataka uri hejuru wese Aubameyang harike bakuna gwero ntago yes. Abaho kazi nkazira za 1-1 yayihusha ndabyo C'est gentil, le match reste assis. Le match est là, il est à l'histoire de nuit, il y a un logo. D'accord. Platine, il y a un petit mien, il y a un parti. Oruje bayibara rya igihe umuntu yakoze kuri bar ariko wabonaga ko ari muri ari yarasezeho gukora kuri bar ako ntabwo yakozeho nose koko wakwibye cyo gitego bacyanze sinzi impamvu abafana baraza kutubwira bo abarebye umukino baraza kutubwira cyangwa bari buze kureba highlights ukuntu bacyanze baraza kutubwira bagendeye ku mashusho turi buze kubereka y'ukuntu byagenze baraza kubibona ku mafoto turabashyiriraho amafoto turaje tubashyira amafoto murebe bo baraza kubibona umugaride ntabwo bamutegereje kuko yari afite uburyo bwose ari kureba umupira wose uburyo waje vare yahamagaye vare yibeshye aho hantu rero niho ntari kumenya impamvu igitego bacyanze reka dutegereze abafana mudukurikiye ba Arsenal cyangwa n'abandi ku mafoto muri kubibona muraza kubibona twabitse muri comments kugira ngo bihagaze zishire tukatubwira tudatsinze rero ku ntsinzi wakiri gute intsinzi eshatu ya fulam shisbirde na yego wazakiri perezidansi ziriya ntsinzi zari intsinzi zaturutse ahantu hakomeye uretse wenda iyo fulam twakinnye mace tukamufunga ya tubona mace tuvuga se iyi nari senari yahindutse barisa cyangwa n'urundi rwego motivasiyo batangiranye ntabwo ariyo bagifite ubusinzi impamvu kandi ikipe ntacyahindutse mo kinini uretse wenda wiriyana udahari uvuze ikintu cya motivasiyo ya hari ibintu biri kugaragarira mu maso yabo cya Arsenali aha ni akanyamuneza bafite Ozil ari hanze kandi bari kumwe mu ikipe ese Ozil w'ikipe yose ntabwo ikipe yose burya baravuga ngo niba tuvuga ko batishimiye ibiri kuba kuri bagenzi babo ya ntabwo babyishimiye kandi uruhare ni mushiki wabo uruhare erega cyane tusoza kuri kira cy'intsinzi yaragushimishije aha ikipe yasinye neza wenda nandikiye na kubona intsinzi 3-3 kwa sababu yarabonetse ariko twatwibuse mwatsinzwe match ya Platinum cyo twibuse tugere kuri izo zintu cyaho zitutiganireho uzi byagenze gutubundi kugira ngo zira yabasha kumukura kuri liste y'abakinnyi bazakina
Match is also much worse. That is good to that win it. Muriru Sanji, Nagipira de Clara, in Hampo Zerali Hans. Yeah, no Pumotos, I got to be Garuka Hongo, and you will be his symbol, or Pitchy Pitchy. I come on the bench. Yafuwa at Shimira, Michina Ozi, Yakokono, Artetina, Ashakwa Mono, you are fashioned by the family exam. Bajyana imbere kandi barakabaro bakabagaro muri cyane barakina barakina eh ariko filosofia ya Arteta nizere kwibona neza ashaka umuntu ugimbere kandi na defa kandi ziriho sutirago akimuto kandi no bamya ngare bibagete bibuke ko dufete hariya aba mediateur defensive ari bya reba arari yashaka umukinyi utavunisha abantu okay utitaye ngo kumishara yawe utitaye ngo kugira uriya ikintu kimutarabona Ozil ni mwiza muri attacking ya ni mwiza muri attacking akiri mu my space menshi afite uburyo atanga assist ya nyuma ya pass ewan ya se janti usho kuvuga ko uramutse umutoza Arsenal Ozil wa mutsinisha okay twumvise ibibazo bya Ozil bajya mu cyumushinwa watikari andara byose kuko natrizuzo mu cyumwa nabwo shora kuri kana match Arsenal Ozil ari ibyo ni bivugwa ari ha facts zihari tubya oya bijaramo bijara big gari dikray ibintu biba bigaragara iyo inyamakuru bije tubyanditse ngo gutya na gutya bigahurira ku ngingo imwe byose bikomeye bifite na facts akenshi tipe itarabideklara hakaza sign bigahita bihura ntabwo twa gute coincidence bagiye ntabwo abantu tupfa kwita tubyemera ariko abenshi biri mu matwi yacu no mu mutwe wacu tuzi ko Ozil afitanye ibibazo n'Ubushinwa ari byo bituma Arsenal yabyaye amurusika mu buryo bwa kamasho no mu buryo bwo kwinjiza amafaranga kare tutaratangira ko Ozil unganiza ubwiru ukuntu wabuze usoma inkuru ya Ozil igabafana iki wabasha kwisangiza abadukurikiye ari hashtag yaje bita free Ozil sinzi abantu benshi bari gukurikirana imboga nkoranyambaga bari kwibona yitwa free Ozil hashtag free Ozil sinzi niba benshi muri kuyibona nayo ibonye muri iki gitondo inyamakuru bimwe na bimwe biri kugerageza kuyishyira kuyivugaho ibintu bitandukanye ngewe muri rusange ari nkanjye nyiri ikipe ntabwo nashyigikira ko umukinnyi yajya hanze ako biranyicira mu buryo bw'isoko nanone twamushyira hanze niyo mpamvu hari ibihuha bivuga ko mukwambere Ozil ashobora kugenda bakunzi mudukurikiye ndabibutsa gukora subscribe kuri ino channel ya RAFTV mugakora like and share mugasharinga mu mafuti wanyu no mu magurupe ya WhatsApp n'ama comment menshi ese elade ni iki wabonye kuri Arsenal mu mpuzamahanga icyo nabonye Arsenal mu yandi marushanwa ikina bitandukanye no gukina Premier League icyo kintu maze kukibona miliyoni fire kabisa sinzi aho bitaka miliyoni fire mbona ba niba ari nk'uyu nk'uruvu uruvura no ayo rugeze ahantu bibihindura nyamabara ya okay na Arsenal mbona ari ukunguka ikintu okay ya ni iki tuva kuri Arsenal ukunda ufana yego ese umaze gukina icyo ufana Arsenal mu by'ukuri nanjye ntabwo nakubwira ngo maze igihe kiniki ntabwo njye gukunda Arsenal ibyatangiye ngo gushyira gutyo ya nisanze nyine gikunda ndakuze nsanga muri famiye ariyo bareba ariyo bakunda so nisanga nyine nanjye ariyo kipe nkunze tu iyo uri mu bashuti bawe mu bwa mace za Arsenal cyangwa mu bwa mace za mu kipe nawe ukajya kibura tuzakubwira turi kuranga mace ya Man United na Chelsea baba ari gusera fana mama na cyeskede baba bose ndaramuvugiye abakimubwira ko baramwatatse niba bavuze ngo wewe ngo buri munaje kombe muza bangu ufite bora Champions League ufite ngo ni wabo vuba vuka ni yara ko ntwara igikombe nura kibona sina twa igikombe ntabwo mvuze nka shame kuri wewe ni ngo bati iki ariko icyo gihe biterwa ni igikombe cyari cyo bashatse ngo bavuga cyane cyo bakunda kuvuga Premier League na Premier League ntabwo icyo gikombe cyo ngo ngeze oya ariko bakunda kwishyira ibyo bakunda kuvuga Champions League ntayo. Nago bikubangamira ngo hano barakubaza ari nka Champions League nabo. Erega nabo birababangamira iyo babona
iyo babona nta yindi kipe ihari iramara championa yose ikaniyongeza n'indi mikino itaratsinda ufite igikombe cya zahabu ariyo yonyine ufite igikombe cya zahabu izindi zose buzarebe babaha ibikombe bisabira niko kantu ubarishije okay ako kantu barakandusha ariko isani isana akajya ako biragoye ko hari ikipe za Liverpool yari igiye kubikora yari igiye kubikora ntiyabikoze kitazabikora nta byayeze gereza era de chaka tuganira kano gato gusoza yego ni iki uri kubona kuri Premier League ah ikintu ndi kubona kuri Premier League uyu mwaka cyane cyane turi ku matsinda ikintu ndi kubona kuri Premier League nkuko warubivuze ku matsinda makuru Premier League ubundi mu basanzwe nta kipe guhora ni nomina yeke iyo hagize iza igafatira mu basanzwe cyangwa mu basanzwe zari zihari aho kuvuga ati iyi season y'imisi itandatu twese turanze niba ari uko ari umuntu twari turi kumwe nimugoba tumutorera match ya Arsenal arambwira ngo iyi kipe binini aho ntabwo bifashwa n'abafana bagakina kuri tutu cy'abafana bakaba bakina neza kuko nta mukino ugaragara abafana benshi ari amakipe manini abafite abafana benshi bavuga ku mastad yego ku mastad na pressure babona bari kuri stade harimo abantu 33 cyangwa angahe na pressure bari kubatera ntabwo bya urugero ntiwabona match ariko promo ni match ifite kuko isi yarashifidi hamari itsinze hamari mari nuko turabona umukino wayo ariko isinze biratandukanye ya biratandukanye ariko se ntabwo kubona mufundi ku kibuga byaba byagisigara ntabwo ha fact nk'ibyo cyangwa se iya mbere iyi sezon ntabwo amakipe yigeze agira ikintu kitwa kuruhuka kuruhuka kw'abakinnyi iyo urebye nko muri Man City ubona arimo shoke y'abakinnyi barabonetse benshi iyo urebye na muri Liverpool utaragera mu kwa 10 na 10 na kwa 12 none se ubwo ibaze nyine n'ikinya mu kwa 12 abenshi bazabagarutse ariko ari kuri ibaze bazaba bagarutse ariko azaba hari andi ma champion menshi y'imikino myinshi yegeranye ntabwo ndi kukwizeza ko uyu mwaka muzabona amakipe menshi azatuma ntibizabatungura ngewe mubona Everton batunguye ikaba yanagitwara Leicester gutya yaje reka ntirako yagitwaye kuko twaba twihuse twaba twihuse ariko ngewe ni prediction yanjye gutanga ya prediction ubwo umukandida w'igikombe gize Everton oya ntabwo namugira Everton kuko njibura nka jure na 15 mwashobora kumenya none se Arsenal ufana ntabwo wagira umukandida w'igikombe cyagaragara w'igikombe umukandida w'igikombe oya iracyafite byinshi byo gukora big four yego ndashobora cyayize ntabwo imba mpaka uzabona nini cyane utagaragara muri cyapo jib ntabwo ugitega ikibazo guhera nka demire sinzi ati nimisinzi agataho batari ya ubwo Arsene Wenger mbere ko akina season yanyu ikibazo kirahaje urumva niba uhura n'abantu bari kukubwira ati ngiye kureba muri Champions League match ikipe yanjye ni ikibazo nyuma abandi baba bari kuruhuka bari relaxa ubu uri murakira ariko ni ikibazo abakinnyi kwa kabiri no kwa gatatu erega umuntu wakinnye kwa gatatu atandukanye n'uwakinnye kwa kane ariko uwakinnye kwa kane nakina ku cyumweru muri Champions ntabwo wabimenya hari igihe bagukubita kwa gatandatu inshuti yanjye ngo nyine bisaba kugira ikipe isitawatsinze izo ni ingaruka zo gukina Europa reka tubivuge ngo ntabwo yishimiye Europa aho uburyo baravuga ngo kubura byose wafata ndo bifite ese kuvuga ngo ntabwo ari ingaruka kuvuga ngo niho mushuti niho dushoboye okay muri iyi minsi ako tuyizera ku iyi sezo ikipe izakora cyane ku makipe matoya muri Premier League ubona araza kwisasira amakipe manini ya arayisasira kubera ko cyakino kubwiye ntabwo habayeho umwanya wo kuruhuka kandi aya makipe mato azare ameze avuga ngo ni nkaho ariyo finali rero amanini akaza yayanegirije abafana ntabwo abafana buriya mbifata nk'impamvu nini cyane uretse wenda nko muri Champions League cyangwa Europa League nayo ifata nk'impamvu nini cyane kuko abafana buriya ntabwo tizi umuntu yego tuvuge niba ugiye oti iriya abafana bangana kuri abafana mbere na mbere urabanza ukagira ubwoba bw'abafana tuvuge na kimwe amatsi ya Man United sinari muri game yego izabira oti yego yaba Gabriel Magalhães ageze kuri stade ya oti bwa mbere amateka yahabereye ibikombe byatwariwe akabona abafana bicaye muri akarere ura musaza Alisson Ferguson yego icyo nsaramuzi eh mbere na mbere abanza agati kiracyemera ndacyemera Thomas Partey ugeze mu Bwongereza bwa mbere arabanza agati
ariko ari harimo abasinya muri Arsenal. Ah, abasinya barimo ndabyemera. Ariko abasinya bahari ndavuga abasinya kandi bazabanza kuzakibaza. Rero iyo ubishyo mufana babanza kugira ubwo bahangaho niyo babanza gukwira bwa mbere mu mutwe. Ariko ubu badahari. Hazagenda ndumva agiye mu rugo. Oya. Ntabwo ariko mbyumva. Kubera ko ntabwo azuba ari mu rugo ijana ku ijana ariko byibuza. Azuba ko ahantu agiye ntabwo batandukanye n'abavuye cyane ijana ku ijana. Ahavuye match iherutse yari ifite abakinnyi nta mufana ruhari. Icyo nari ahagiye nta mufana uhari. Icyo ndi kuvuga impamvu ntigeze mvuga ngo wenda abafana ntabwo ari ibintu byahatari. Abafana barakonta pe muri cya gihe ikipe urabona nk'ibyabaye kuri Mourinho ya kipe imugarukanika bakamwishyura bakanajya kuri bitatu kandi match yari yayirangije kiriya ndakemera ko ari lack of fans. So kuri uwo kubura abafana bagusapotinga bagakanga adiveriseri icyo kintu ndakemera pe ariko ahantu bidakora niko ziriya kipe ntoya n'ubundi ziraza zikakugurisha. Intsinzi ya gatatu muri shampiyona witeguye ko umukino wa kane uzatsinda. Iriya maniro kandi ifite ubushobozi bwo kuzatsinda Arsenal mu kiro cya ok. Nk'abafana twebwe ntabwo turi kubyumva ariko ntabwo nizeye ko nk'umutoza Arteta watangiranye ritme iri hejuru ko nta kintu w'umukino wa kane azatsinda. Umufana Arsenal ushaka kumbwira ko uzatsinda mani witwaje iki? Nkanjye ngomba kumanukana intwaro yanjye. Yagiye bayi itatu muri shampiyona bahita gutsinda. Iyi ni uwa kane tujye gutangira. Ok. Byibuze icyo yakoze yanganyije nawe. Ok. Ok. Uriteguye ko iyo kuruse n'ubundi iriho. Iyo kuruse irahari. Yego. Abafana bo baraza kutubwira. Njye nanze kugira icyo mbivugaho. Oya niwe nawe umufana. Njye ni umufana ariko baraza kutubwira. Banze uvuge umufana Arsenal. Abafana bandekere. Bandekere. Ok. Icyo nabivugaho ni uko. Reka mbanze ndebe ubundi muri mu myitozo bimeze bite. Mbanze nta amakuru cyangwa prediction yawe akakanya. Prediction yanjye akakanya nk'umufana nakwifuza ko Arsenal yagatsinze iriya match. Kame mu match enye imwe ebyiri eshatu enye nta n'umwe. Ntabushobozi bwo gutsinda. Ntabwo. Bafana bambaye. Mumanuke muri kome. Reka mbibwire. Bafana bambaye. Babwire. Umugabo witwa Elad. Umufana Arsenal ukomeye cyane. Ngeraho Jante. Jante Elad. Yes. Ndabashaka muri comment zacu aho ngaho mwandike mutubwire. Namwe uko mubyumva nimumutige. Mumubwire uko mubyumva niba nagumye ndabisangiraho muri. Mbahe mikoro tuvugane mumubwire na prediction yanyu ukuntu mubona match yanyu mwaza cyane Arsenal nyamwaza Itsinzi. Ndabizi ari benshi bakunda Mourinho hano mu Rwanda kandi rwose menya wagira ngo nibo banzi ba Arsenal bameze nka penaliyo turabasanga aho bari turaza kubasanga aho bari cyane kandi ntabwo nzagusiga kuko nibo bashotoye nibo biyengejeho nzaba mpari njye nzabibariza ku giti cyanjye. Gentil wakoze cyane. Nakoze namwe Patrick Habs. So ni gukora subscribe, like, share na comment kuri RAFTV cyangwa se Rwanda Asset TV. Mukadusura no ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Instagram RAFTV official na Facebook page yacu yitwa RAFTV official cyangwa mwandike Rwanda Arsenal Fans TV ahari hose haba kuri Instagram haba kuri Facebook muraza guhitamo tubona mudukurikire niho hanyura updates za buri munsi mumenye nuko abafana benshi bagiye babivugaho n'icyo babivuze. Muratubona vuanga tuvuganira kuri match ya Man United Arsenal ko ni match ikomeye cyane ivugisha abantu benshi cyane ku isi. Murakoze cyane. Njye nari Patrick Habs na kubona mugenzi wanjye Gentil Elad. Mwibuke no kudukurikirana ku mbuga zacu arizo Instagram na Facebook. Nitwa Gentil Elad kuri IG. Nitwa Patrick Habs kuri Instagram. Murakoze no kuri Facebook. Ciao.